Mana, abantu barabambaza urukundo rwanjye, ngo tutazi story yawe y'urukundo, ngo bimeze gute, ngo ubundi ninde muri gukundana? Mana, urabizi ko nkundana na Anita Pendo. Dufite ubukwe mu kwa 7, njye na Anita Pendo. Turabatumiye. Ya, Anita Pendo njye nzamujyana. Ni nawe bishyushyemo cyane. Njye nta n'ibyo nashakaga, njye numvaga nari nabyure, njye numvaga twakora koca. Anita Pendo ngo ubwo se ngo ni gute napfa ngo ntambaye Y'abantu. ngo agatimba ngo ndagashaka cyane. Izina ryanjye. Ngo izina ngo ndaryishe, ngo ibiki. Image, ngo brand. Ngo branding, Anita Pendo urayizi, ngo reka nkore ubukwe. Man, Anita Pendo nyine ashyuha mu bintu by'ubukwe, nawe ugahita: "Okay baby girl, please, niba ushaka ubukwe." Tubimukorera. Nyine man, iyo mvuze kuri Anita Pendo mba numva narira, kirankunda byataye. Ni sympathique man, ngiye nkubona ukuntu giseka nkakibona ati: "Oh, sympathique."